Yes, ni by'agacu kashika komeye ko duhitamo hano kuri Gone IK TV. Amahema nakomeza kubana namwe. Njyewe nitwa David nk'ibisanzwe ndabasuje hano se mwamuherereye. Mwaba muri mu Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda mwumve ko mbasuje kanamubwira ko mbakunda cyane vuye ku mutima. Nabakunda cyane vuye ku mutima. Sinatemberera mu karere ka Burera ubu nicaye ku kiyaga ku masi. Twatembeye nge na Arine. Reka nakire Arine adusuhuza ari numeze uti. Ese neza urakomeye yego ndashimye bana urugutangaza iki amahoro nta kibazo twatembe ku kiyaga cya Burera yego nukuri wahabonye ute ni heza cyane nge nari nzangwe mazi ubu ndi si iwanyu ni iwacu ni naho tubatirizwa mu Gitare hano habatirijwe ryari ari nabatirijwe 2017 ntago watinyaga amazi si hano kwinjiramo byari intambara ariko kubera ko nari ngiye kubatizwa kubera ko nari ngiye kubatizwa nyine ninjiyemo ariko nyine ninjiyemo bavuga ngo mbere y'uko ubatizwa turi kwiga bavugaga ngo umuntu winjiramo afite ibyaha ngo niwe uraheramo noneho tumara nk'ukwezi turi mu masengesho noneho turangije nyine tuza kwinjiramo ariko tuzi neza ko nta cyaha dufite iyo tuba tugifite twari guheramo ariko nahangaha n'abatirijwe nyine nari mfite ubwoba ntari yayinjiramo ariko maze kwinjiramo ndangije nyine numva ndishimye cyane kandi numva ni byiza cyane ni ikihe kintu wasanze cyahindutseho ikintu nasanze cyahindutseho nta kintu cyahindutseho no sari ngo baze kino sari abantu badukurikiye ari ngo baze kino kibazo umubatizo niwe utuma umuntu ajya mu ijuru cyangwa ntacyo wagufasha kujya mu ijuru oya wakigufasha kujya mu ijuru ese bibiliya kivuga ngo utabyawe bwa kabiri nta bwami bw'ijuru azajyamo bibiliya ntikivuga ntabwo ari njye ibivuga utabyawe ubwa kabiri kuvuga ngo umuntu uwo ari we wese yemereye kubyarwa ubwa kabiri ubwa gatatu ubundi habaho kubyarwa gatatu kubyarwa ukivuba mu nda ya nyoko kubyarwa mu mazi kuvuka nyine mu mazi buriya iyo winjiye mu mazi upfanye na Kristo ukazukana nawe ikindi cya kabiri uba kubatizwa nyine kubatizwa nabyo ni iyindi ntambwe ntabwo kubatizwa byatuma ujya mu ijuru gusize ikapumwa kubatizwa ntibyatuma ujya mu ijuru kubatizwa ntabwo byatuma ujya mu ijuru ariko nanone bibiliya avuga ngo umubatizo kubyarwa ubwa kabiri hari ukubyarwa n'umwuka wera hari no kubyarwa mu mazi ububyawe kubera ko ushaka undi mubyeyi ariko bibiliya yarambwiye ngo umuntu utabyawe ubwa kabiri ntabwo azajya hehe mu ijuru yego niyo mpamvu ikindi kibazo ufite umubatizo uhanagura ibyaha cyangwa umubatizo uhanagura ibyaha kuwizeye uhanagura ibyaha ya na ntago navuga ngo uhanagura ibyaha ahubwo umubatizo utuma uhinda umushyitsi w'ibyaha ufite noneho iyo umaze kwihana ukajya mu mazi bakakubatiza mu mazi ibyaha ubu bibabariwe ubupfanye na Kristo ukazukana nawe none sari babatiza uwihanye ibyaha cyangwa uwo ari we wese wamubatiza babatiza uwihanye n'uwizeye uwihanye ibyaha niwe ugomba kubatizwa numva ukuze pe nyine twabyigaga bari kutwigisha umubatizo ari rero twaturi hano ku mazi ariko ntabwo twananirwa gusuhuza abantu bacu ni he jambo wabwira ryabafasha muri aka kanya ijambo nababwira muri aka kanya ni ukuvuga ngo nubwo twabuze umutabazi ariko umutabazi Yesu araje yego nubwo twabuze umutabazi ari igihe utabaza wenda njyewe mfite ubushobozi bwo kugutabara nkanga kugira gute kugutabaza ariko ijambo nazanye uyu munsi nubwo dutabaza tukabura uwadutabara ariko umutabazi wacu ageze gute araje reka tukwake mu minota mikeya utugezeho ijambo ry'imana wakoresha iminota ingahe ndakoresha iminota mikeya cyane nk'amakumyabiri sawa ni karibu turakwakiriye murakoze Imana ibahereze umugisha tugiye gusoma ijambo riri muri Amose
ibice 9:11 aravuze ngo uwo munsi nzegura ihema rya Dawidi ryaguye nice ibyuho byarwo kandi nzasana ahasenyutse haryo nzaryubaka rimere nkuko ryahoze kera amen yego ijambo ryaka kanya cyangwa se ijambo ry'uyu munsi ravuga ngo Imana ije gusana ibyari byarasenyutse nukuvuga ngo hari amahema twari twarubase cyangwa se twebwe ubwacu twari twariyubakiye ubuzima abantu baraza barabusenya ariko ijambo nkuzaniye ni ijambo rivuga ngo hari ibyasenyutse abantu babigizemo uruhare Imana igiye kubisana hari ibyabindi byasenyutse bene wanyu babigizemo uruhare urucuruzo rwawe rwarasenyutse muryango wawe warasenyutse Imana ishimwe cyane bana bawe barasenyutse ndagira ngo nkubwire ngo hari ibyasenyutse hari ibyasenyutse hari ibyo wari warubase ariko abantu baraza barabisenya narindi kugira ngo nkubwirire ijambo ngo hari ibyasenyutse ariko Imana igiye kuza kubisana kandi Bibiliya tubwiye ngo izabisana ibigire nk'uko mbere byahozeho niba mbere wari ufite amafaranga Imana ivuganye nanjye irambwiye ngo ninkubwire ngo ije kongera kujya gusubiza kubera iki igiye kumanza gusana ibyasenyutse ntabwo irubaka ahubwira sana hari ibyasenyutse hari n'ibyo turindenga Imana yubake ariko ndagira ngo nkubwire ngo Imana iri kubaka ibyari byarasenyutse ndagira ngo nkubwire ngo niba ubuzima bwawe wari uhoze uri umuntu muzima wararyaga ukaryama neza ubu bikaba byaranze ndagira ngo nkubwire ngo hari ubuzima Imana igiye kongera kubaka uko byahoseho niko bigiye kongera kumera ndagira ngo nkubwire ijambo ngo hari ibyasenyutse hari ubuzima bwawe bwasenyutse hari imitungo yawe yasenyutse barabitwaye nyine nabwo uko byagiye buhoro buhoro ariko ndagira ngo nkubwire ngo Imana igiye kubaka ibyari byarasenyutse ndagira ngo nkubwire ngo Imana yongeye kubaka ongeye kugandura ibyari byaragiye ibyari byarasenyutse iby'abantu bari baratwaye iby'umuyaga wari waratwaye ndagira ngo nkubwire ngo mutabazuje agiye kugoza amarira kandi kindi hari umusamariya ngo ari mu rugendo ngo asanga umugabo ngo aryamye ngo ku nzira ngo bene wabo bamunyuzeho barakikira baragenda bakuru be bamunyuzeho barakikira baragenda ndagira ngo nkubwire ngo impamvu abo bose bari kukunyuraho bakagenda ntabwo bakomo ibikomere ntabwo bafite ubushobozi bwo kukomora ibikomere ariko mutabazuje arabanza komora ibikomere ntabwo aragukomeretsa ahubwo arabanza komore Imana ishimwe cyane umutabazuje ntabwo ahera ku gikomere oya ahubwo abanza komora igikomere yamara komora igikomere yarangiza akakugirira neza ndagira ngo nkubwire ngo hari ibikomere baguteye ariko ndabona mutabazaje kukomora ibikomere witinya kandi wigira ubwoba nasomye ijambo rirambwira ngo abazi Imana yabo bazakomera nibamara gukomera bakora iby'ubutwari ntabwo wakomerera imbere y'ibyiza aho gukomerera imbere y'ibibi ndagira ngo nkubwire ngo abiringiye uwiteka Imana bameze nk'umusozi wa Siyoni utabashyiga kunyeganyega niyo umuyaguje musozi wa Siyoni urakomeza uhagarare ndagira ngo nkubwire ngo wowe wamenye Imana wowe ubitse nzaye Imana ndagira ngo nkubwire ngo witerwe ubwoba n'ibyorezo witerwe ubwoba nabiriya byose witerwa ubwoba nabiriya uri kubona mu maso yawe nagira ngo nkubwire ngo niba uzi Imana yawe uzakomera numara gukomera uzakora iby'ubutwari uzako aho abandi basongeye wowe uzahagira kubera kuzi Imana yawe wigira ubwoba kandi witinya mutabazi wawe dorageze ku muryango imirindi zuzanye inkuru nziza zigeze ku muryango kugira ngo nawe utangire kwishima kugira ngo nawe utangire guseka uyu mwaka nubwo benshi bagiye kurangiza bari kurira ariko niba uzi neza kuzi Imana yawe uzakomera ntabwo uzigera urira Imana ibahe umugisha cyane amen yego turagushimiye Arine dufasha akanya gato kugira ngo tuganirize abantu cyangwa se tubasuhuze ntabwo ari igihe kinini gusa niba bumvise ijambo neza bumve ko Imana igiye kubakoresha iby'ubutwari yego iyi Arine tuzabamenyesha impamvu twa turi hano si impamvu twa turi hano ni iyari kutavuze impamvu twa turi hano kuri aya mazi ya impamvu narindi ku mazi yes yagize neza bari kongera umuhanzi
inaje gukora indirimbo yego abantu mu minsi mike bazayibona yego ni wa mutira no kumaze maze yaragutwaye mukanye yes oye ntabwo yanchobora ariza imana yanjye ntabwo yanchobora reka tugwa kanya gato none usengira abantu badukurikiye yego murakoze imana ibaho umugisha reka dusenge ariko nibuzi neza yuko z'imana yawe ntagira ikintu kigutera ubwoba uburwayi ntibugutera ubwoba ubukene ntibugutera ubwoba nibuzi neza kuza imana yawe ntagira ikintu na kimwe kigukanga kubera ko abazi imana yabo bazagenda bapfukame mu cyumba bahamagara imana yabo izi batabare murakoze mana mu izina rya Yesu Kristo nasomye ijambo rirambwiye ngo tugutabaze uradutabara tukwereke ibikomeye tutamenya kandi ibikomeye tutamenya wowe ubibizi cyubahiro ni kibi cyawe isanki turi imbere y'ubwiza bwawe ndagushimye kubera ko uri imana yumva gusenga aka kanya uwiteka uratubwiye ngo umutabazi wacu kandi na wundi mutabazi ni wowe aho kubabene wacu nibatubera batabazi kubera ko nabo ubwabo badukomeretsa cyangwa se baradukomerekeje babyeyi bacu nibatubera batabazi kuko baradukomerekeje ahubwo wowe ndakwinginze kugira ngo ukomeze kuba umutabazi wacu ndakwinginze kugira ngo ukomeze kuturwanirira komeze kuturwanirira inkunduru kuko uri imana ijya yumva gusenga uri imana ijya iturengera uko bwije n'uko bukeye icyubahiro ni kibi cyawe ndagushimye hari abarwayi uyu muntu ufite ikibazo cy'uku gutwi witeka yazanye ikibyimba mu gutwi ariko ntabwo azi icyabimuteye wamugera ukamubera umuganga kuko uri imana mana ishoboye byose umuntu ufite ikintu cyaje ku jisho nawe wamurengera kuko uri imana ishoboye byose icyubahiro kikaba cyawe urakoze kuri imana yumva gusenga urakoze kuri imana uri umutabazi wacu icyubahiro ni kibi cya mu izina rya Yesu Kristo amen amen kadusenga imana hanyuma dusoma ibyanditswe tuganire na bene data n'abashiki bacu bakuri Gonya Alex TV no kuri P Sekazuba from imana iwa umugisha mana turagushimiye ko uri imana yo kwizerwa nanone imana yo kwiringirwa munyamaboko mu banyamaboko imana ivuga bikaba yategeka bigakomera irinda ijambo yavuze ikaririndana n'uwo yaribwiye ngo risohore tugiriwe umugisha wo kugaruka imbere ya bene data n'abashiki bacu kugira ngo tubwiranire ibyanditswe muri iyi minsi irije muri iyi minsi igoye kandi waravuze ngo mu bihe by'imperuka ijambo ry'imana rizaba ingume simpamya sinagira ubwoba bwo kuvuga yuko mu minsi dusohoyemo kuri benshi ryabaye ingume tugira umugisha rero kugira ngo tugaragare kuri iri koranabuhanga kuri ibinyamakuru kugira ngo abantu bongere bahemburwe n'ijambo ryawe nyemera rero turi imbere yawe ubanze utweze twebwe ubwacu dukure umugayo n'urubanza rw'ibyaha udutunganyirize ubugingo n'ubuzima ukimara kutweza no kudutunganya weze buri muntu wese ukurikiye iri jambo kugira ngo ribashe kugira umumaro muri ryo muri we rihindure byinshi kandi rihinduke iry'imbaraga ku ryumvise bana natwe fashe udushigikire bane nange bane na David ni izina rya Yesu bane na bararyumva iri jambo rihembura imitima ya benshi dushigikire kandi turengere twitokane turwanire muri byose mu izina rya Yesu amen murakoze David ndetse n'abandi bankurikiye wakoze kunyakira hano hanyuma nange nakwakiriye mu ijambo ry'Imana namwe mwese ndabakiriye mwabanje kunyakira mubwira ngo maze iminsi narabuze nabonetse hanyuma nanjye ndabakiriye mu ijambo ry'Imana Imana Data n'umwana wayo n'umwuka wera babane namwe kandi umukiza abe hamwe namwe iri jambo ni iry'ukuri kandi ni ijambo ryo kwizerwa ni n'ijambo rifite imbaraga David ubundi mu buzima busanzwe yego hari igihe numva ibintu nkamanza kubyibazaho iri jambo tugiye kuganira iri jambo tugiye kumva naryibarireho nibaza impamvu Imana impaye ngo tuganire iri jambo no mu bihe dusohoyemo ndavuga neza wa mana we ibi bintu ni ibiki nifuje ko dusenga dusengeye mu ijambo rimwe ndivuga ngo imbaraga zo kurwanisha mu gihe kizaza nanga se mu gihe dusohoyemo Imana yazipfunyitse mu gihe cyashize imbaraga zo kurwanisha mu gihe kizaza nanga se mu gihe turi mu uyu munsi yego Imana yazipfunyitse mu gihe cyashize ngiye cyashize Imana yazitegura dongo buri arije tugera muri situasiyo ukabona nyine nacyo kuyikorera ariko mu buryo bw'Imana situasiyo yose tugeramo
Imana iba yarateguye ibizatuvana muri situasiyo kandi ikabitegura kera. Ni ijambo ry'Imana baravuga ngo turabe Imana yaremye. Hanyuma ngo ituremeye imirimo byiza. Hanyuma ngo iyo mirimo yaturemeye. Ngo yayituremeye kera ni Imana yiteguriye kera mu gihe ngo twewe tuzaze tuyigendemo. Yego. Urumva imirimo duca mu munsi ni Imana yateguye kera. Kandi ugiye no kureba guhera mu itangiriro mbere yuko Imana iremo umuntu yabanze kurema isi irema amazi shiramo ibiti shiramo inyamaswa ishiramo ibintu byose bizatunguramo niyo mpamvu umuririmbyi yavuze ngo mbere yuko Imana ikurema yabanje kukuremera Edeni irimo ibintu byose wakenera hanyuma rero ndaje ngo mbabwire mbahumurize nanabaho ukuri kuzuye mbabwire ngo wikangwa n'ibihe usohoyemo wikangwa n'ibihe bigiye kuza kuko imbaraga zo kurwanisha muri ibyo bihe dusohoyemo ndetse no mu bihe bizaza Imana yazipfunyitse mu gihe cyashize si twe tugiye kurwana hagiye kurwana amateka yacu ntagaritwe kamvuge ko ikintu wenda gikomeye sindi umuyobozi sindi n'umupasiteri nta torero shumye ibyo ngewe nibyankomeretsa no kuvuga ngo muri ubu buzima turi mu buzima mu gihe amatorero n'amadini mu Rwanda bisa nkaho bifunzwe yego ariko bitatewe n'icyorezo ahubwo bitewe nuko leta yashatse kubuzuza ibisabwa niko itegeko rivuga itegeko rivuga wabyijujutira wabona byaragenze gute ariko niko itegeko ryanditswe igihugu cy'u Rwanda haba hari ibindi biri inyuma ibyo nabwo tubyize twebe tuzi ibyo bashingiyeho bafunga insengero nero ni mubihe abantu bamwe bakeneraga kumva ijambo bageze mu rusengero no kurisomerwa n'abandi ryabaye ingume kuri bo batagifite uburyo bwo kubyumva mbese ni ibihe bitugoye kandi nagira ngo nkubwire iyo umuntu atagwije ijambo ry'Imana muri we agwiza ibihe byo gukora ibyaha agwiza no gutwaza igitugu n'imbaraga zimukoresha ibyaha kuko iteka hano umwuka wera atari haba hari umwuka mubi batazakubisha iyo umuntu adakijijwe aba ari umupagani yego nibyo ndabyemera niko ibintu biba bimeze rwari rero ngo ibi bihe dusohoyemo nubyitegereza urasanga hari ibyigeze kuba nkabyo ariko bitazanwe n'ikintu kimwe imbaraga rero zo kurwanisha muri ibi bihe turazivoma mu bihe byahashize muri covid habayeho guma mu rugo insengero zarafunzwe igihe kinini kandi abagwa baraguye ariko n'abagwiza ibihe byo gusenga barabigwisha yego ibi bivuze iki rero ntabwo abahanga bari kuko umutima kubera ibi bintu ahubwo ubu nibwo buryo bwiza bwo kumenya agaciro wowe ubwawe ufitanye n'Imana wowe wenyine kubera iki leta dufashije guca gasagari mu gusenga sinzi wenda nimunyumve nabi ariko badufashije guca kajagari mu gusenga nta wakorakara ukuvuga kubyumva niko mbyumva kuko icyambere kakambira abantu ibanga rimwe rihari iri ni itegeko rigomba gukurikizwa abayobozi batorera babona aha naha naha kavuga ati uko biri kuva bageze kuri ibidufungure nta kindi cyakorwa bitari ibyo ngibyo ariko kambibiri banga Yesu twigiraho Yesu waducunguye yasenze mu bice bigera nko muri bine mbere yuko nsomira ijambo ndabivuga yasenganye n'abantu benshi ikigare cy'abantu benshi iki kigare cyabaga kirimo abantu b'uburyo bwishi icyambere habagamo ibice bigera muri bitatu abakurikiye Yesu bamwumvishanya amagambo y'ubwenge abahumuriza ikindi abaha gusobanukirwa iby'ubwami baramukurikiraga habaga harimo abandi bakurikiye Yesu kubera ibitangaza bakazanwa n'ubumuga n'uburwayi bubababaje kugira ngo Yesu mu gihe cyo gukora ibitangaza cye abakize cyo ni icyiciro cya kabiri yego habagamo icyiciro cya gatatu cyazanywe n'inzara baje kwirira baje bakurikiye imitsima na divayi kuko nabyo yarabituburaga akabagaburira Yesu rero yasenganye n'icyo cyiciro cya mbere asengana nabo mu kigare
habonetsemo ikindi cyiciro cya kabiri cy'intumwa 12 zabanaga nawe ngigiye bamaraga gusenga bavuye mu gihiriri yasigarana nabo bagatangira kumusobanuza kabati rero nubwo babwiye bari abantu kuriya tukikiriza ariko nawe hari ibyo avugiye mu migani bumvise agakorera indi teraniro avuye mu kigare agiye muri group ibi ninjye mu buryo bw'urusengero n'ukuva mu rusengero mugasenga nko muri korali nanga muri group isanzwe Bibiri yusomye mu mateka y'abigishwa be yamaraga kuvugana nabo 12 yigeze kuvanamo abandi bantu 9 bonyine arabihererana iki ni ikiciro cya gatatu mbese ni timu akuye muri ya timu agatimu gatoya akuye muri ya timu nini nuko ushobora gufata komite ya korali komite y'icyumba runaka mukongera mugasenga yego iki ni ikiciro cya gatatu Yesu yasenganye nabo muri 9 yigeze kuroboramo abantu batatu none none ukujogora kabati muri kagatimu gato harimo inkora mutima zanjye havemo Yohana havemo Petero havemo Marko tugende avanamo batatu nabasengana nabo bibiliya yusomye usanga ngo nabo yarabinyufuraga agasenga wenyine ibi rero dusoyemo nibyo kutwigisha uburyo bwo kubana n'Imana no mu gihe mu buryo bw'abantu rusange bitabonetse ufite uburyo bwawe ubanamo n'Imana muri ibi byiciro bigira muri bitanu Yesu yakoresheje byose yasenganye nabyo wowe niba icyiciro kimwe kivugeho bibiri bitatu wakoresha wundi buryo nari mvuze ngo ibi ntibibi ntandaro byo gutuma Satani agufata agushira ahantu atarugomba kuba agutsikamire akuvane mu byizerwa atuma ibyo wari wizeye bishira kubera ibihutsohoyemo ndagira ngo nkubwire imbaraga zo kurwanisha mu gihe dusohoyemo Imana yazipfunyitse mu gihe cyahashize Imana bamugisha kadusoma ibyanditswe byera turibuze kwifashisha igitabo cy'umuhanuzi mukuru Yesaya mu bice bya 46 tuze gusoma umurongo wa 8 n'uwa 9 n'uwa 10 hanyuma tuze gusenga n'Imana dusengere muri iryo jambo rivuga ngo imbaraga zo kurwanisha mu gihe dusohoyemo ndetse no mu gihe kizaza Imana yazipfunyitse mu gihe cyahashize ariko Mana hariyo abagabo babiri twigeze kuganira ku ijambo ry'Imana ndibuka nkorana ikiganiro bwa mbere na David twavuze ku bagabo babiri harimo Kalebu na Yosu tuvuga ku mateka y'uburyo bagendanye harimo umugabo rero witwa Kalebu uyu Kalebu yarwanishije amateka yo mu gihe cyashize ayarwanisha mu gihe kizaza igihe ngo yari amaze gusaza agiye kureba Yosu ngo aramunamuyoberwa aravuga ngo nubwo unyobewe ariko ntabwo uyobewe amateka yacu yahashize ndagira ngo nkwibutse kandi nkoresheje amateka yashize aravuga ngo uranyobewe mu buryo nashajemo ariko amateka ntabwo asaza kubera ko arasigasirwa aravuga ngo wibagiwe niba wibagiwe Kalebu wibagiwe ni Kadeshi y'i Barunera Kadeshi y'i Barunera umuntu Imana yavuganyeho nawe muri kumwe ninde ngo bituma mwibuka kubera amateka icyambere amateka yawe ashobora kukurengera mu gihe usohoyemo yego Kabiri amaze kumwibuka yamubwije ukuri amubwira ngo namaze gutanga imigabane gakondo yose narayigabye aramubwira ngo icakura umusozi wa Heburoni Mose Imana yaciye muri Mose ikagusezeranya uracyahari kuko uriho igihanda twananiwe kugikuraho aramubwira ati rero sinkubwira ngo ujye kurwana kuko urashaje natwe byaratunaniye aramubwira ati wowe nyemerera kumpa naho ntabwo bikureba imbaraga nari mfite ndi mu myaka 40 niyo mfite ndi mu myaka 85 ngo akimara kumubwira utyo ngo nta kindi cyabaye ngo yashatse mwene wabo ngo igihe bari kwitegura urugamba uyu mugabo wari utuye kuri uyu musozi ngo yumve inkuru ko hari umuntu waje ashaka umusozi atuyeho bashaka kumenya uwo muntu wariwe ngo bajya mu mateka babari ntambara yarwanye babara ko yari ari muri 12 baje gutata babara ko ari nawe watase kuri uwo musozi ko ahantu hose hazi indake zirimo azizi ngo uyu mugabo agira ubwoba ubwe yivana kuri uyu musozi Kalebu yagiye kuri uriya musozi atarwanye ibi bivuze iki yarwanishije imbaraga zo mu gihe cyashize witerwa ubwoba bivuze iki niba uzi ko hari aho yigeze kukurwanirira bwa rimwe yakurwanira ubwa kabiri Amen. Iyo gutabaye mu gihe cyahashize yagutabara mu gihe dusohoyemo iyo gukijije wa munsi birerambwe ngo uko yari iri muri ibyo bihe niko n'uyu munsi ni giki kigukuye umutima kadusoma ijambo ry'Imana
igitabo cy'umuhanuzi mukuru Yesaya ibice bye 46 turasa umurongo wa 8 murongo wa 8 aratubwiye ngo nimwibuke ibyo mwerekana ubugabo bwanyu mwabacumura mwe aravuze ngo nibuke ibyabanje kubaho kera kuko ari njye mana nta yindi ibaho atari njye ni njye mana nta yindi ibaho ihwanye nanjye umurongo wa 10 uravuze ngo mpera mitangira nkavuga iherezo mpera no mu bihe bya kera nkavuga ibitarakorwa nkavuga nti imigambi yanjye izakomera kandi icyo nzashaka cyose nzagikora amen ndasubiramo uyu murongo mana njyewe ndafashijwe David ijambo ravuze ngo mpera mu bihe bya kera mbese aravuze ngo mpera mu itangiriro nkavuga iherezo mpera no mu bihe bya kera byaryari bya kera nkavuga ibitarahishurwa nanga se ibitarabaho nanga se ibitaragaragarira amaso y'abantu bene da ibi bihe byarahanuwe abahanuzi barabivuze murabapinga bavuga ko insengero zigiye kongera kuvugwa gufungwa abantu ntibabyumve naho zitaba zifunzwe burundu ariko ibi ni ibimenyetso by'uko nta kibi Imana itaravuganye n'abantu bayizera aravuze ngo mpera no muri ibyo bihe bya kera ariko man uruwera nta kintu na kimwe ubishwa nkavuga ibitarakorwa nkavuga nti imigambi yanjye izakomera kandi icyo nzashaka cyose nzagikora amen Imana iguhe umugisha wowe unkurikiye aya ni amagambo yavuzwe n'umuhanuzi Yesa mu gihe cye ahanura aravuga ngo nimwibuke ibyabanje kubabaho hanyuma mwerekana ubugabo bwanyu ndagira ngo ibi bintu tubiganireho dusenge umuntu yerekana ubugabo bwe ryari yerekana ubugabo bwe igihe habonetse igitesha agaciro ubugabo bwe nanga se umuntu yerekana imbaraga ze igihe habonetse ikintu gihinyura imbaraga ze yego umuntu yerekana kwizera agira igihe abonye ibimubuza kwizera umuntu yerekana gukomera igihe bimukomeretsa bihari Haleluya. Ijambo rivuze iki? Iyo tubwiye ngo munyumve, mwewe mushoye mu bihe bikomeye, bibaruhije, intambara zihari, amakuba arahari, ibikugerageza ni byinshi, uburwayi burahari, aravuze ngo nimwibuke ibyabanje kubaho kera. Hanyuma nimukuka umutima. Ahubwo mwerekana ubugabo bwanyu uyu mugabo witwa Dawidi yigeze kugira imbaraga azirebeye mu gihe cyahashize icyambere umunsi yarazanywe imbere y'umwami agiye guhangana na Goliyati bamubajije intambara yaba yararwanye arababwira ngo kumundeba ndahangaha mu gihe cyanjye cyahashize ndi mu ntama narwanye n'idubu zije kurya umwana w'intama kabiri navutaguye intare nyikura mu kanwa kayo nkuramo umwana w'intama ayo ni amateka y'ibihe byashize ari kuviga imbere y'umwami arababwira ngo rero ibyo nakoze bimpa imbaraga zo kwica n'uyu mufilisitiya kandi koko gutinda mu ishyamba kwa Dawidi n'izo mbaraga za Dawidi kubera iki ntabwo azi imbaraga Goliyati afite kuko ntibigeze babana igihe kirekire azi imbaraga yakoresheje ari mu ishyamba kurenza izo yakoresha ari imbere ya Goliyati izo yiringiye n'izo yakoresheje kabiri uyu mugabo rero ngo yicaye ku ntebe y'ubwami yigeze kuvuga n'ubundi mu bihe byahashize aravuga ngo nibutse iminsi ya kera nibwira iby'imirimo yawe ndamburira Imana amaboko yari yibutse iki yari yibutse iyigabanyamo inyanja kabiri ariko mana abashinwa badahari ngo bashireho ibimashini kabiri yari yibutse iyizamura ubutaka itazanye amakamyo n'ibiki ngo basukemo
ikabuzamura ubutaka bwari buri hamazi ikabuzamura bwumye uko no kwibuka kwibuka iyo umwana Sara amaze imyaka 90 n'igihe cye cyarashize none wa harashira itatu gakuko umutima mwibuka ibyabanje kubaho kera ukoze kazi kabiri biranzi ubukene ubumaze n'imisi mikeya uracyafite nibyo kurya ariko ukutse umutima erekana ubugabo bwawe vavanaho ngahiti kuryo gucika intege komera yobu yabimaze igihe kirekire ariko arakomera akavuga ngo nubwo bimeze bityo ariko nzi ko yuko umucunguzi wanjye ariho nzahagararana nawe aravuga ngo nibutse iminsi ya kera nibwira iby'imirimo yawe ndamburira imana amaboko uko nukwibuka ibihe byahashize nagira ngo nkubwire nushakira imana mu bihe by'ahazaza ushobora kuzapfa utayibonye ariko nushakira imana mu bihe by'ahashize imana irahari imana irafatika imana irakiza imana iragabura imana irera impfubyi imana ikora ubukwe imana itanga urubyaro imana yagura imbago imana irigisha kuko na ba Yesaya barabihanuye aravuga ngo urubyaro rwabo ruzigishwa n'Uwiteka imana irahari umugabo witwa Yobu yigeze gukora ikosa ngo ryo kuva mu bihe bya kera ngo yigira mu bihe biri imbere agira ngo nibwo ari habona imana ngahageze arayibura ngo yikoza no mu kuboko kw'ibumoso aha bivuze iki harya abantu musenga mukananirwa kurindira isezerano kubera uburyo bw'intambara n'ibigeragezo winjemo gatavuga ati rero nubwo imana yabivuze ndabona byaratinze kanjye no mu bapfumu aho ni ugushakira mu kuboko kw'ibumoso ngo naho yoba arayahashakira arayibura ngarangije kuyibura aratuza aravuga ngo ariko shingiye ku byo yakoze ngarongera araritani ngasubira inyuma aravuga ngo kuba nyibuze suka idahari inyihishe mu kuboko kw'iburyo imana irahari ahubwo biterwa n'ibintu yishakiyemo nari mvuze ngo imbaraga tuzarwanisha mu gihe dusuyemo no mu gihe kizaza imana izipfunyitse mu gihe cyahashize torosinimas inarwanya bwa mbere yakurwanirira ubwa kabiri mwibuke ibihe mwibuke ibyabanje kubabaho kera hanyuma mwerekane ubugabo bwanyu mwabacumura mwe impamvu ducumura impamvu ducogora mu maso y'imana ni ukwibagirwa imirimo y'imana iyo twibagiwe aho tuvuye ntabwo tumenya aho tujya iyo twibagiwe imbaraga z'imana dukorera duhora tubwira imana ibibazo aho kubwira ibibazo imbaraga imana igira imana ibashigikire iravuze ngo mwumve impamvu yo kunyizera njyewe wakoze ibya mbere ninjye uzakora ibya kabiri aratubwiye ngo kuko nta yindi imana ibaho atari njye mbese ibyiringiro byacu ni uko imana itagira indi bavukana ntigira mukuru wayo ntigira na murumuna wayo ngo tuzagire ubwoba ngo tuvuge ngo murumuna wayo yayisimbuye ku ngoma none ntabwo tuziranye ngo nta yindi mana ibaho ariwe atari njye bivuze ngo iki iyo atabaye Hana yagutabara iyo akije Moridekayi ikamuciraho igisuzuguriro ikamushyira ubwami niyo yagute yakurwanirira iyo zuye Lazaro ariko mana we iyo akijije abamembe iyo niyo twizeye yasohoye umugabo witwa Petero bazi ko bari bumwiyongere ikamusohora mu mbere niyo yasohora mu wawe iratubwiye ngo nta yindi mana ibaho atari njye aravuga ngo kandi naho zabaho nziko abantu bagira ibigirwamana bakaraguza bagapfumagura aravuga ngo naho zabaho zikitirirwa imana ariko atari imana nyakuri nta yindi mana ihwanye nanjye iyi ntayo ihwanye nayo yoba yaravuze ngo nziko ishobora byose nta n'ikibasha kurogoya umugambi wayo dirinasiti delasi yaravuze ngo nta yindi mana shinima dozefu ihwanye nayo ntayo muri wowe byose nta yindi ifite ububasha nk'ubwayo nta yindi mana ihwanye nanjye
avuze ngo iki aravuze ngo umwihariko wacyo nuko ngo ahera mu itangira ry'ikintu hemilazo brine cantose hari intambara wagiye urwana ukazirwana wenyine abantu bakazimenya zamaze kukurenza uburemere ariko ndagira ngo nkubwire hagati no muri izo ntambara zigitangira kubaho imana yari ibizi hari igihe tugera mu bihe bw'ubwihebe ukumva satani arakongoreye ukibaza niba imana ikuzi ariko nagira ngo mbwire yabwiye Yeremiya ngo nakumenye utaraba urusoro mu nda y'umubyeyi wawe ngushyiriraho no kuba umuhanuzi uzahanurira amahanga nagira ngo mbwire ibyo ducamo ibintu byose ducamo imana irabizi iravuze ngo ihera mu itangiriro ikavuga iherezo ry'ikintu nagira ngo mbwire wicuguzwa n'uko imana hari ibyo yavuganye nawe ukabona bitari kuba mu buryo ushatse yahereye aho yatangiriye ibivuga ariko yavuze iherezo ushobora kuba urimo hagati nari mvuze ngo komera shikama ku iherezo imana ifite ibyo yasezeranije abera kabiri aravuze ngo kandi ikindi njyewe mera mu bihe bya kera hemineza lida komplice nkavuga ibihe bitarakorwa bitarahishurwa nkavuga ngo ibi bizaba aravuze ngo mwumve rero uburyo imigambi yayo itavuguruzwa tudakwiye gutinda yavuze ngo noneho mwumve nkavuga nti imigambi yanjye yose karame mwami izasohora nanga se izakomera icyo imana yagambiriye nari isi yakurwa hayo imana izagisohoza abantu b'imana barahari nubwo waboneka uruvangavange nubwo waboneka ibintu bida ariko imana irahari nubwo waboneka ibicantege nubwo waboneka ibintu bikunaniza ariko imana irahari ibi bivuze iki nanga se ibi bishyushye iki iravuze ngo uyu iyo ivuze imigambi yayo irakomera mbese nta wayikoma mu nkokora uko yabigambiriye kuri wowe niko bizaba naho wabona amazi ameze nk'agiye kurenga inkombe ariko ntabwo azarenga ijambo yavuze yashoje atubwira ijambo rikomeye aravuga ngo kandi icyo nzashaka cyose tujye gusenga hari komani amen David ndafashijwe icyo nzashaka cyose kubera iki nta muntu wankuma mu nkokora nta wambaza ngo uragira ibiki nta wamvuguruza icyo nzashaka cyose nzagikora amen icyo imana izashaka ku buzima bwawe niyo ba tantine bataba bahari naho hataba hari inzira zo gutuma gisohora imana izagikora impamvu nta yindi ni uko yo ubwayo yihagije ntabwo ikeneye indi sapoti ntabwo ikeneye andi maboko y'ubwayo irihagije igacisha inzira aho zitari kavuga ngo ibyo nzashaka zagikura wicuguzwa n'ibihe bitagenze neza wicuguzwa n'ibihe byakunanije imana imbaraga igiye kurwanisha kuri wowe yazipfunyitse mu gihe cy'ahashize hari nta yindi mana ihwanye n'iyi twizeye nyemera wizerane nanjye nyemerera wizerane nanjye dusenge nagira ngo wongere uritaninga usubize amaso inyuma ese nta kintu imana yigeze gukora ku buzima bwawe nta mirimo itangaje wayibonanye ntayo wayumvanye shingira kuri yo uyibwire ngo uyabwanye bwa mbere yarwana ubwa kabiri yanabanye wa munsi yanabara no muri ibi bihe yankomeje cya gihe yankomereza no muri ibi iyo nabonye ahari ku mana yizere nta yindi mana ibaho atari nzi naho zabaho nta yindi mana ihwanye nanjye ni ngewe uvuga ibihe bya kera nkavuga n'ibitarahishurwa nkavuga n'ibitaraba nkavuga n'ibitarakorwa
bavuga ngo imigambi yanjye izakomera kandi icyo nzashaka cyose nzajya gukora. Urahari ngo dusenga n'Imana tuyibwire ngo twemeye umugambi wawe kuri wowe, tumenye ko wowe nujya gukora kuri twe ntawe uzagukoma mu nkokora, kandi nurambura ukuboko ntawe uzaguhina, nukingura ku buzima bwawe ntawe uzavuga ngo tutiye kubaho. Ariko Mana, icyo nzashaka cyose nzagikora. Narimvuze ngo ikurwe ubwoba, uterwe ubwoba n'ibihe dusohoyemo n'ibyo hagiye kuza. Imbaraga Imana yazipfunyitse mu gihe cyahashize. Natubwiye ngo nimwibuke ibyabanje kubaho, hanyuma mwerekane ubugabo bwanyu, mumenye ko nta yindi Imana iba hatari njye, kandi ko nta yindi ihwanye nanjye. Imana ibahe umugisha, mwakire neza ijambo ry'Imana. Tugiye gusenga. David, abantu nibongere bizera Imana idutabaye ikadusohora mu bihe twavuyemo. Ndagira ngo usubize amaso inyuma urebe guhera mu ivuka ryawe, urebe ibi Imana igucishijemo, hanyuma numara kubona hari ibyo yagucishijemo utibwiraga ko byakoreka, n'ibyo ubona imbere yawe byari biguteye ubwoba ubisuzugure, uvuge ngo iracyari ku ngoma, iracyashoboye, iracyari nyamaboko, ikizashaka cyose izagikora, kuko nta yindi Imana ihwanye nayo ngo dukuke umutima. Imana yabere ibahe umugisha, kandi Imana yabera ibiteho. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Amen. Amen. Mbere yuko usenga ndagira ngo tusigiye nimero ya numa, nta kintu nibuze kurenzaho, ndengeje rwose naba ndengereye. Amen. Tusigiye nimero yawe udusenge, nta kindi rwose. Abashijwe nimero yanjye ni 078 085 60 niyo nimero nkoresha kuri WhatsApp. 078 085 60 kadusenga n'Imana. Ari warucogojwe n'ibihe dusohoyemo, warucogojwe nuko ibintu bimaze kuba, bimaze igihe kinini kuri wowe, ariko nagira ngo nkubwire, humura intwaro zo kuturwanirira. Imana yazipfunyitse mu gihe cyahashize. Niba hari ibyo yakoze ubishingireho, uremesha muri iri sengesho. Mana yacu, Mana yo kwizerwa, Imana yo kwiringirwa, Imana y'inyamaboko, Imana ifite ubutwari kandi Imana ifite ubushobozi, ivuga bikaba, yakora bigakomera. Enizalazo brene contras, Imana mugenga w'ibihe. Nasa witaiza elazo vel contras, inyuma ikinga ntiyagira ukingura, yakingura ntiyagira ukinga, ivuga bikaba, yategeka bigakomera, idakumwe mu nkokora n'ibihe n'iminsi, ahubwo ifite ijambo rya nyuma ku bugingo n'ubuzima bw'abayizeye. Mu izina rya Yesu dusengeye ubwoko bwawe, dusengeye abantu bawe bari bakutse imitima kubera ibihe n'iminsi basohoyemo, bari bananijwe bitewe n'ibigaragazo bimaze igihe, ariko uravuze ngo imbaraga dizo nalas wari ufite kera nizo ufite uyu munsi. Imbaraga zacu zo kurwana zipfunyitse mu gihe cyahashize. Iyambukije Abisirayeli iracyari ku ngoma, iyabamanuriye Manu iracyari ku ngoma, iyahaye Hana umwana iracyari ku ngoma, iyatabaye Morodekayi iracyari ku ngoma, iyaguriye Yabesi imbago iracyari ku ngoma, iyatabaye Mefibosheti iracyari ku ngoma, iyatoranije Esiteri iracyari ku ngoma. Mu izina rya Yesu iyimitse Dawidi iracyari ku ngoma. Mu izina rya Yesu yari iriho muri ibyo bihe niyo ihari uyu munsi. Tabara abantu bawe bari barushoba ruhuri, bari barwaye bakize, kuko niwe wazuye Lazaro, niwe wahumuye Baritimayo, niwe wakijije ababembe. Mu izina rya Yesu niwe wakijije uriya mubyeyi wari umaze imyaka 10 ari mugongo. Imbaraga wari ufite muri icyo gihe nizo zihari uyu munsi. Tabara abameze batyo, niwe wazibuye inda ibyara Yohana. Mu izina rya Yesu ziburi inda zibyara. Mu izina rya Yesu niwe wongere Hezekiya imyaka yo kubaho, ongera imyaka y'uyu muntu Nesudelasi wabonaga ubuzima busimusize. Mu izina rya Yesu ubasha gukora ibiruta cyane. Wowe wubatse urugo rwa rusanambye kuri Nahomi, ubaka ingo zari zisenyutse, wubanye natwe mu bihe bya korona, abawe ukabarindisha amaboko akomeye, barindire muri bihe dusohoyemo. Reka abantu bumvira ijambo bahemburwe nawe, bamenye ko nta yindi Mana bakwizeye.
kandi bamenye ko yarwanye mu bihe byahashize arije kubarwanira mu gihe kizaza, bakaba ngo kandi bamenye ko icyo uzashaka uzagikora. Umuntu uzavuga ngo nitungane bizatungane, umuntu uzavuga ngo nimuririmbe ntabwo uzita mu gihe bamaze barira bazaririmba. Ngo bashigikire kandi barwanirire iri jambo rihinduke umure kuri bo mu izina rya Yesu. Amen, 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 amen.